byashyirwa kuri Olivia TV show nk'uko bisanzwe umenyereye njyewe nyine mbanje kubaha shosho ubundi kugira ngo ubuzima bukomeze neza umuntu abeho yishimye yirwe yishimye ndabasuhuje aho muherereye hose mu Rwanda muri Congo mu Burundi ahantu ariho hose cyane cyane kumva runo rurimi ndi kuvuga rero wowe udukurikira utarakanda subscribe please uyikande wowe wayikanze ntiwongere kuyikanda kubera ko hari igomara wongere ngo narayikanze ngo nongere nkande iyo wayikanze rimwe biba birangiye iyo wongeye gukanda uba ubyangije rero wowe wayikanze warakoze cyane uri umuntu w'ingenzi uranshyigikira nawe ureba ibiganiro sapoti nini nawe urayikinga cyangwa ugatera komenti komenti zishimisha umuntu kubera areba aho yakosheje next time akabigenza neza rero ndabashimiye ko mugenda nsaba nkora ibintu nta muntu uranca intege cyane nuci intege abashaka kugira ngo yumve icyo mvuga cyangwa usimvamo ariko nyine kandi mu buzima utagizemo abantu baguca intege ntabwo ibyo ukora byari kugenda neza rero abaca abantu intege yego njye nawe nabashyigikira ntabwo nkunda umuntu uca intege ariko nyine ujyuze ubwira umuntu ibintu byiza kubera ko iyo umubwiye ibintu byiza biba byiza ariko iyo umubwiye ibintu bibi ariheba rero kuri mwe muza mugatera komenti mbi usibye na hano n'ahandi ntabwo aba ari byiza yego umuntu turakosa ariko nyine hari ukuntu wakosoramo umuntu utaba umubwira amagambo amukomeretsa yesi uyu munsi rero mba ndivuga n'umutumirwa niki ariko yego ni umutumirwa kubera ko ariko ntabwo sare ni umutumirwa ariko ni umusangwa kubera ntabwo ari ubwa mbere aje hano aburaza begeye uyu munsi rero hari ibintu namukoreye namuteguriye gifuti za kirisimasi cya za noheri rero ndavuze wayi noti ntafite akavidewo kubera hari n'utundi tuntu turi kuvuga kugira ngo muzatubone njye niviriye ku kazi kugera mu rugo nsanga madamu yateguye icyo bita siripurize ntabwo nabitekereje ko bihari ariko we yabitekereje arabitegura ntabwo yigeze ambwira ko azabikora ubu nyine namwe murabyumva ko ari siripurize rero rebera ukuntu aba yateguye kurimba nishimye kugira umufasha mwiza kandi dukunda uba twitayeho akamenya ko siripurize natwe zatubera nziza aba yateguye tuba twanyuze twashimye karimo gati imana yamushobojeje yakoze cyane imuha umugisha kubona ko hari aniguriye impano ebyiri sinazi pfundura nanjye mfite amatsiko sinzi ikintu kirimo ubwo ningera kuzipfundura nazo ndaza kuzibereka kugira ngo mbere ukuntu aba yateguye ahantu hose ikintu cyo bita urukundo kiri kuri ndamushimye kandi arabizi nawe ko mukunda igihe cyose kandi nawe muraza kubona iyo videwo urabishobora azamunshimira murakoze nuko nyine siripurize warari siripurize niyo wayibonera nonaha nakoze siripurize yagufasha se cyangwa ibyo bindi byawe kereka hari abahanga cyangwa se abaganga nibo babimenya barebye umutima wanjye ukuntu nsa gufasha utarafungura biriya n'ufungura biriya biragenda bite biraza kugenda oke hari ikibazo nyine nshaka kukubaza tugahita tugenda ku bindi yesi ni keke ntanakora njyewe
nicyo kintu nakora ukavuga ngo ndagukarabye dutandukanye. Nta kereka ari ibintu bishobora kuba bigize akamenyero nibwo bishobora kuba icyatuma ntandukana nawe. Kandi uvugisha ukuri hano tuvugisha ukuri ntabyo guhayidinga ngo tuvuge ngo wumva ngo bino ngo nzabivuga ejo ngo cyangwa mu bikate hano ntabwo dukata. Ibyo turavuga byose uzabishyira mu kiganiro. Ndakubwiye ngo ahubwo hano ukuri kose wumva tumwe n'umuceri umuceri turawunyanyagiza umuceri mwanyanyagiza se ntuye ndi kubona sipeze mwantunge murebe mundebe do nyine ngo tubyiteguye mutubwire bwira nako n'abandi bari kumva bwira nyine buri wese afite ikintu umusheri we cyangwa umugore we yakora akumva aramuhuzwa pe akumva ntazongera no kumurebaho kumva bahita batandukana. Uriho rero icyo kintu nibwite nakora ukavuga ngo ibintu byose turabisheje turatandukanye. Ikibazo ni icyo kumbaza kuri Christmas. Of course, I want to know. Nshaka kubimenya wenda ntazagera icyo nkora nyine. Ntacyo n'ubundi abantu babana kumufasha n'umugabo abisaba kugira ngo amenyane neza cyangwa se icyatuma banatandukana kugira ngo ikintu kikazabeho umwe ashobora kuba yakirinda. Ikintu mbona wenda cyatuma navuga ngo cyatuma njye nawe dutandukana ugaca inzira zawe nanjye ngaca inzira zanjye wenda tukaba duhuzwa n'urubyaro kereka unce inyuma ukabigira akamenyero mboshu uri umuntu umuntu ashobora kugushuka nabyo birashoboka ntabwo umuntu ashuka mwarashe umuntu arashuka kure ubundi ntibo bita ngo barashuka ahubwo ni umukuru se bamushuka we umuntu uwo ari wese bamushuka ubundi siko n'amategeko kubivuga umuntu uri under 18 nawe ushukika nawe uri hejuru uri over 18 niko bivuga ariko turi abantu bashobora wenda wanasobashukisha nk'iki nimba ntabwo nayimenya nibyo mbyumva nyine ariko nk'uko wari umbajije icyatuma dutandukana ni ukuba wanca inyuma ukabigira akamenyero mbese ukabihoramo ukabifata rimwe kabiri bigakomeza gutya nkabona ari ingeso yawe ukomeje byaba ikibazo kirekire ntabishoboka ugakina inzira zawe nanjye ugakina izanjye. Kuri icyo kibazo ukore yongeye mu bwiherero tujye kurahirira mu rusengero atenge no mu mategeko yavuze ko tuzatandukana uretse gatoya tujye kurahirira nta kintu ubonye kuvuga ngo naguca inyuma muzatandukane ntabirimo numva nkubwiherero uretse ndangije njyewe icyo nabonye ni ukuvuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa yahise agarutse none kubera icyo utandikaranye ngo uvuge ngo rero njyewe nubwo bwose bino bitarimo ariko nacyo nyuma njyewe tuzatandukanywa. Ibintu byose ntago babisobanura mu mategeko ntago babishyiramo ariko se nanone ushobora gukora ikintu ukaba ukimbangamira ntabwo bivuze ngo nzakomeza mbane nawe umutima wanjye utishimye nzagera kuba nagira wenda umutima mubi kuba nakugirira nabi cyangwa se kuba njye nanjye ubwanjye nakugirira nabi nakugira bigera muri urwo rwego rero wacaho nanjye ngaca. None se ubu uko icyo ndi kubibaza ndi kubariza abantu bihariye ntabwo ari wari kwibariza bimwe nijya ndi kwibariza ariko nyine ndi kubariza noneho kuri kwanjye ugushyize hanze hose rero kubera ko n'abandi bantu barabyibaza niyo mpamvu abantu benshi banga gusezerana bakavuga ngo mu ndahiro hari igihe umuntu ajya kurahira atabitekerejeho ajasita akajya kwirahirira tu kubera ko nyine ntabwo bagusezeranye utarahiye
agapfa kurahira nyine just like that. Noneho n'abandi bakavuga ngo ninjya kurahira kandi ibintu bituma mu ndahiro we akamaze atekereza ku ndahiro noneho akumva atangira gute atafata ndabyitegereza umwanzuro ngoye gusezerana. None abo bantu tubagaye cyangwa se weho wababwirika abo bantu nyine batajya gusezerana kubera izo ndahiro barahira harimo bimwe badashyiramo kandi bakagombye gushyiramo bitanya imiryango. Weho abo bantu ni ko bavuga ni amahitamo yabo bwa mbere ariko navuga ko amahitamo yabo ariko ngenda bumva nyine nibyo nibyo mvuga ni nabanje nisegura bavuze ko ari amahitamo yabo nyine kuri njye akaba ari amahitamo mabi impamvu navuga ko ari amahitamo meza kuri bo wenda kuri bo aribo babihisemo bareba inyungu zabo hari igihe navuga ati bateye avuga ati ejo tuzatandukana se nidutandukana cyane cyane biba ku bagabo bumva katasezerana n'umufasha agahubwo ati mfite imitungo runaka cyangwa se wenda waje nta niyo mfite ariko tumaze kuyibona uvuga ati se turamuze dutandukanye twapasura ugatwara 50 nanjye ngatwara 50 akenshi usanga ari imitungo ibitera ariko kuri njyewe numva ko buri wese akwiye gusezerana akagira amategeko amurengera ari umudamu ari n'umugabo akaza kwiyongeraho urubyaro iyo wagize amahirwe Imana ikaruguha kandi niyo yabitire yaruguhereza igihe kiba kizaza cyangwa igihe kizagera ukaba anarubona mbo urumva rero iyo itasezeranye mukaba muratandukanye ababigenderamo cyane usanga ari iki ni abana kubera ko abana nta usanga wenda isabwa ati nibagende kwa nyina ugasanga wenda azanye n'undi mugore ugasanga ba bana babuze iki babuze uko babaho babuze uko barya babuze uburere babuze uko bajya ku ishuri natwe ko atari abapapa bose babikora ntabwo ari bose nicyo mbyumva. Njye rero impamvu nashyigikiye ntabwo ari basezerano kubera ko nyine ibintu byose ntabwo biri mu ndahiro ariko nyine barabyemererwa niba umuntu aguciye inyuma ukajya mu rwego rw'umuntu yiciye inyuma bari batandukanye ariko rero njyereka ikintu kitari mu ndahiro ntabwo nagikora. Ko rero tutagiye kure ntabwo umutima wanjye uri hamwe kubera ziragiye none wakomeje kunjyana kure ntabwo zifungura ubushize hariya harimo ibintu bikomeye harimo sheke nyine ubushize hariya ushizara nyine mbanza nkubaza so no wait urabideyo nyuma nyine ndi kukubaza utubazo tw'amatsiko nese turangiza urahita ufungura wose nta kibazo mfiteho oya biriya ni finali nashibwa ko ariko wabiteguye ikibazo n'ubundi cyambarije n'ubundi kirakugaruka nawe ubona ari iki cyatuma dutandukana njye nawe kera ikintu cyatuma dutandukana yes ntacyo basanga kubereka impamvu nuko nabikubwiye ngiye ikintu kitari muri iriya ndahiro narahiye ntabwo cyantandukanye nawe icya mbere mu byo yarahiriye yarahiriye kuzatandukanwa nawe hagezemo umwe upfa cyangwa yese akagaruka nicyo cyadutandukanye ikindi cya oya njye cyantandukanye nawe icyadutwaye kwa padiri cyangwa kwa pasiteri ni urukundo iyo hataba urukundo hagati yanjye nawe ntabwo tuba twaragiye he kwa pasiteri cyangwa kwa pasiteri ntabwo tuba twaragiye rero njyewe cyantandukanye nawe ni uko rwa rukundo rwatumye dusanga pasiteri akaduha yandera tukayirahira rwa rukundo ubyutse mu gitondo ukambwira ngo singukunda ndikumva ntacyo gushaka abo zo twatandukanye none mbwira nyine ni iki cyatuma kigaragaza ko urwo rukundo nari ngufitiye wenda rwagiye njye nakubwiye ngo ubyutse nawe waba utari nyine utabinyereka unyereka ko nkunda ariko utakinkunda byatse kuko abinyereka njye nabyizera gutyo ahubwo wowe ubyutse ukabyikurira mu kanwa cyangwa se wagiye ukirirwa iyo ukazi ukavuga ngo uyu ni we aho ariho hose njye kwishakira ikintu wagiye ku kazi cyangwa se wagiye gutembera cyangwa se waryamye ukabyuka mu gitondo ukavuga ngo urabizi ntabwo
kunshaka ni kimwe aho kavuga ngo sinte gukunda sinte gushaka umva aho kabisa ukivuga ayo magambo naza mutwari nk'ibindi mbese ijambo utakumva mu kanwa kawe cyangwa kavuye rivuye mu kanwa kanjye wowe uratinda kwanga nibyo udashaka kumva oya ushobora kuvuga ngo uranyanga oya wowe ntabwo uri kubyumva neza ushobora kuvuga ngo uranyanga wenda hari nk'ikintu kibi nakoze bikagutera iyo reaction yo kuvuga ngo ndakwanga nyamara utabikwe hehe ku mutima uwo ndi kuvuga ngo uri fresh ubyutse utarushe nta kintu nakoze ukavuga ngo ndi kumva rwa rukundo nari ngufitiye rwarangiye none rero si ntigushaka hanyuma nahita nzi gutwanya nk'itahiro wacu ibyo biroroshye kubera rwa rukundo cyane rwo rwatumye nemera kujya kwa pasiteri pasiteri akaduha indahiro si urukundo uvuga humura ntabwo bizava uzarubura humura urahari pasiteri akaduha indahiro naho ngo wanciye inyuma ngo waje wasinze ngo waje wakoze iki ngo turatandukanye ibyo ntarabibonye mu ndahiro iyo nyine nibyo ndi kuvuga ngo humura ntabwo nenda kuvuga ngo ndakwanga cyangwa se ngo kuko nabona gukunda ngo ruragabanyuka urugereba ngo rukundo uvuga waruvomereye kandi waruvomereye ukaba wankora surprise ukagira gute ibyo bintu ni ibintu byatuma ntatekereza ibindi byinshi by'iruhande cyangwa se iki rero ikindi kibazo thank you ikindi kibazo humura biranga ibintu byawe n'ubundi urabifungura doworo nyine twatinze igihe ntabwo turatinda yego mane barejeje ko ngiye ntafite amatsiko amatsiko nyine niho nshaka kumubwira ubwo niyongere ntabwo mbisubira naho ariko nshaka kubwira amatsiko ntabwo nabe menshi ikindi kibazo nshaka kukubaza iyo umugabo cyangwa umugore aciye mugenzi w'inyuma aba bikoresheje no kutamukunda cyangwa bikoreshejwe n'irari akenshi hari igihe hari igihe aba ari irari cyangwa se wenda atamukunda se cyangwa se wenda umwe muri bo ari umu ekisi wa kera batari bashaka cyangwa se afite ibyo akurikiye kuri uwo muntu atabona iwe ni ibintu byinshi byatuma umuntu yaguca inyuma cyangwa se ariko nyine iyo uca inyuma abwiye ukuntu jesite ni uko nyine baba bahuye wa mugari wawe akagushuka nk'uko nabwiye ngo akagushuka ariko umutima ubukeye byari hari igihe aba akigukunda mwese ko bavuga ngo umugore yaciye umugabo inyuma wowe ngo umugabo yaciye umugore inyuma we aba yirari ngo ariko umugore ngo yaciye umugabo inyuma wowe ngo agenda wese nyine mba ntabwo ibyo bintu ntabwo mbizi nta egisperiyanse yabyo mfite cyangwa ntabwo nabiganira ngo numve uko bimeze rero ntabwo najya kuvuga ngo bimeze gutya na gutya ariko muri make byo ntabwo byagakwiye no kuba biba biriho none se abagore n'abagabo kubera nyine twe turi kuvuga turi abagore n'abagabo rero n'abandi bazadukurikirana abagore n'abagabo n'abasore ariko bazaba n'abasore n'abazaba none se nk'ubu umugabo araza akavuga ngo umugore namuhaye ibyo akeneye n'izi zose nazimuhaye namuhaye amavuta yo kwisiga namuhaye imyenda yo kwambara namuhaye ibyo kurya arabifite ngo nta kindi akeneye akigendera akabiyo ngo yagiye gukorera amafaranga ntabwo yataha mu rugo ngo arebe abana arebe umuryango just kubera ko yabahaye ibyo mukeneye birarangiye wumva ibyo ari byo cyangwa hari ukundi byumva no ibyo nabyo biri mu by'ingenzi agomba gukora ariko nanone ntabwo kuvuga ko niba nk'uko ibyo byose birondoye ngo yabikoze byarangiye ntabwo ariko biba bimeze aba agomba kuza akabaganiriza niba wenda afite n'abana nabo akicara akabaganiriza ibintu bitandukanye urumva bagaseka mbese agashakisha ibintu byatuma umuryango wabo uhora wishimye urumva niba wenda afite umwanya ndabyumva rimwe na rimwe ryavunda kukazi ananiwe ariko kunanirwa ntabwo byatuma utaganira n'umuryango wawe niba batagiye ku kazi jesite akajya guciringa n'abashuti akavuga ngo umugore nta nkeneye namuhaye ibyo kurya namuhaye abcd no aba agukeneye
nibyo ni nk'uko umuryango muri rusange uba ugukeneye, yaba umudamu wawe se cyangwa urubyaro rwawe, abana iyo bafite urumva bakeneye kubona se iruhande rwabo, kubaganiriza se, gukina se, urumva ibintu byinshi bitandukanye. Rero ntabwo kuba nyinshi kuguhereza ibintu ngo ufata amafaranga ujye gukora ibyo uyakoresha cyangwa se mpuzanira ibyo ugomba niba ari ibyo guteka ukabiteka, ibyo ntabwo biba bihagije mu muryango. Yes. Murabyumva rero. Ntabwo dukaza mfiteho. Si kiri kibazo rero. Ikibazo cyazanye nyuma maze kwifungurira njye izi gifuti wampaye. Izo gifuti se ukuntu mva zigira amatsiko. Ntizigira amatsiko ariko. Uri gutekereza nk'iki naguhaye? Gutekereza nk'ibintu birenze? Rero. Cyane abanjye gukoresha. Cyane mbonamo gusa ndabona niba ari tana akantu gafunze ukuntu. Nzi niba wambujije kuva kane ho gatoya niba byemewe wagira amatsiko. Noneho ubu no reka mbwire gufungura. Yes. Kuri twandisi. Ndajya nkwereka icyo umanze neza. Noneho umbwire ukuntu kibonye nimba ukishimiye cyane nimba ukigaye. Wenda undi munsi niba utegurira gifuti nza gutegurira kiri. Urahera kuri kare. Reka nzishyira hano nzifungura kugira ngo abantu tubereke ibintu bakora urukundo ya mbere yaneguye ni iyi ngiyi. Ntabwo ashaka kugira ngo abe ariyo mpera aho mfungure. Se barandebara amenye ishyize ari uruhande. Indi ya kabiri ni iyi ngiyi. Azagakuremo. Oya. Hano sinakubwira ngo ndetse utatinda. Ni urebe ya TV show. Wafungura. Ndahereze. Ushaka. Ndagira ni iPhone 15. Nta muntu uri hafi ngo aze amfashe gufungura. Oya, gifite umuntu arayifunga. Oke. Birameneka se cyangwa hano bazarebye ikiganiro mu by'ukuri andi ndaza kubivuga maze kunyibya aribyo wafungura gusa umutima uri hano ugira ute fungura umutima uri hano waba hamwe Merry words. Oh, mail and the vibes. Wow. So what is the name? Baby. I know I'm good. I can't see it up. Ntabwo mbanza naberekana akananya ni rero it's a black twereke ko bifashe mu ndangamyumero se ko wumiwe twereke natwereke bazaza bifungurire nabo no shode oya bereke bereke nta mundebera mu by'ukuri twereke sha twereke birimo your action to ya kubereke ibintu nkoreye abazatureba bazatubwira reaction wayikoze warize nanjye ndamukorera surprise noneho mbibabwira turaza kandi njye ntagurutsana turareba uwakoze surprise muzatubwira muri comment this is a prank
You do you prank? Yes, I do. Okay, ni amo bizi darakani anhonguje. Do, mundebere. For Christmas, Sherry. For Christmas. For Christmas, era go yo kula prank. Niseke mwarabashe ntabwo ndebera iki kintu cyose aba yateguye kingana gutya nagize ngo ni prank yangize akanshyiramo akakantu wenda batakazi hari akandi nako bacomeka yes hari abatakazi wenda bazakora hari akandi gacomekwa hano ubwo gacomeka kuri prize then kakazana there mu nzu okay, to get a little of Jackie, this Jackie and this of Jackie. To get a con of Jackie. Oh, thank you, Seka, we pump or I'm going to go back. I think I'm brighter than this. I reckon no meaning the queer of all. It's just in the net. Oh, look, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. To get yeah, sorry. Sorry, are you going to, of course, where you can go to the house? No, no, no. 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 No, how do you feel? Better? Okay. Bad? Minus. Good. Good. I'm going to get a prank. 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 Kinasa. Kinasa is a Christmas. Ndaye no nokanchiramo ikintu n'umuntu atanarya mu nta wagishiretse kugishyira mu nzuka tombo mbere nashya nyuma oroze aranzanye ibiryo bano wanje oya nyere nzakwishyura nanjye wanjye oya don't try this nzakwishyura kandi wowe uzanjye don't try this ngeha umuntu aprank kubera impamvu nabikoze nyine naguze ibintu sibyo ibyo bintu ntibyaza kubera nyine impamvu ntazanye na kezi ukura mwenzi ari keve nabaguye ibintu nyine mwenzi noneho bitinda kuza bitinda kuza kandi naguze dufite tubiri ndavuga se washyiramo kandi nyine nkareba reaction yawe but ariko ntumve imininga igihe usubize ko nanga prank nanga prank iyo nkoreye hashi none se urababaye kose ndababaye tero hari akuze kujya gufungura ikintu harahari indi gift nayo usanze ari prank wabigenza gute nahita mva mu kiganiro uraza gatoya rigo si ku rwirukana tanda matsiko yawe nayo tumye iba prank nanashyize mu bintu ariko matsiko yawe yatumye byatumye Ora mfite amatsiko menshi ibyo nanashyize mu bihinduka prank sanaho fundora nibyo tere urya prank irarije wawe Thank you, baby. I love you. Ah, it's just marvelous. It's so special. Oh, na Sasha, we're in Georgia. Shoes. I call the kids, huh? Wow. So marvelous. Wow. Wow, I love it. Kuramana kani yun tere. Wow. No, no, good. Probably comes there. Let me see.
Thank you, baby. Thank you, baby. You're welcome. Love you. I love you too, baby. Is in Zambia. Reba mo nibindi. Zene no kwirebamo. Rebe. Wow. Rebe. Thank you. You're welcome. Love it. Ugamo. That's okay. Bring my favorite colors. I love it. I love yellow. Umuhondo, umutuku. It's my favorite. Wow. Wow. It's good. Good, good, good. That's up at two. Young of Jakun. Sorry, clever. What are you clever? Couldn't have a high. Very clever. Okay, my one, you're there. This is a Christmas. It's a gift. I'm a good. Are you going to have a green? What was it? Oh, no, okay, ibindi ntago biraza ariko nyine bizaza nibiza nabyo nzabibereka kuri kamera ariko iriya ntago yari franka ahubwo nuko nyine ibyo bintu byo bitaje ndacyaka akandi kantu nyine nakora kugira ndebe reaction mwayibonye mwabonye ukuntu abonye ibintu akaguruka n'ukundi atabonye ibintu akarira rero none se kamubaza kuba umugore wawe cyangwa umugabo wawe yaguha gift cyangwa atayigu hari icyo bitwaye kubera hari abantu bakunda kubikora n'abadakunda kubikora kamanza ngushimire nakoze cyane kuri gift wateguye sinzi n'uburyo wabiguze yego simba mbona wagiye ku isoko mugihe mba mbona wazanye ibindi ariko sinzi uburyo biba byinjiye mu nzu byaroroshye ni ukugura onurayini kuri foni bakagusanga mu nzu ba wenda hari igihe bari kubizana n'ingihe uri n'ahanze ko ari ingihe wifata ariko nta nzu igihe byazaniye ndishimye cyane ubwo nabanje n'ababara bankoreye puranka ariko nyuma fayinari birangiye nishimye yes, nishimye cyane biba byandenze naho ikibazo wari umbajije ku bantu batabikorerwa cyangwa se yes reka mvuga ku bantu batabikorerwa ubishoboye wabikora ukabikorera undi muntu cyangwa umugore wawe se cyangwa undi muntu ari wese tuzakeye ni byiza cyane kuko bituma wa muntu abona ko umutekerezaho amupurisi yari nk'umufasha wawe cyangwa se umutware wawe aba ari byiza cyane birafasha kuko izi mpano ntabwo nabibye natekerezaga ntabwo nazitekerezaga ariko ubu nkoreye umuti nyine nawe urabyumva ntabwo usabwa gukora umwete ngo ngurandemere nyine yesi
ndabyishimiye amagambo yavuze ivuga nyine none se amagambo yavuze ivuga cyangwa amagambo yashize ivuga bavuga amagambo yashize ivuga ubwo nyine gaciyemo nakotaye ntacyo bitwaje ni umunezero uba wandenze kugira ngo mvugishwe gutyo ndabyanshimishije urishimye yes so nanjye nicyo mba mparanira kugira wishime nyine ubeho wishime so aka ni akajesite gatoya mba nkoze ariko nyine ibyinshi nawe urabizi mbese icyo ntakoze nicyo mba ndashoboye yes rero akako nagakoreye kuri kamera kugira ngo nyine it's Christmas ni kuri noheli ni gifuti za noheli oke ntabwo nari nsanzwe mbikora cyane usibye ko mbikora ko bitari cyane ariko si ibintu byanjye pe si ibintu byanjye rwose ariko nyine iyo ubyibutse ukamugurira nk'aka gakweto cyangwa se kariya cyangwa se n'agashati cyangwa agapantaro umugabo arishima cyangwa sheri wawe arishima kugira ngo nyine bonde y'urukundo mufitanye irusheho kwaguka kubera ko sinzi umuntu wavuze ngo umusore yari gutereta umukobwa amutereta ashyizeho umwete ngo ariko iyo bageze mu rugo aka bikagabanyuka undi aravuga rero ntabwo byaba bikwiye kugabanyuka ahubwo bikwiriye kwiyongera rwa rukundo wari umufite akiri umukobwa ugakomeza ukanamubwira ari umugore kugira ngo nyine mubeho mwishimye kandi mubeho neza niko bimeze y'amagambo yashize rero oke ndeka nivuge nge siko mfite amagambo ariko nubwo afite nanjye nagira akishini nakora ibintu nk'uko ubona amafaranga nanjye naguteguriye puranke puranke irihe wayishyize umuntu sinabwo ngo naguteguriye puranke kandi nashyize siso wabiteguye ngewe simvuye ku kazi sinaraye ku kazi sinje none ok burasiyo puranke urayizana nyuma ni byiza ko uyu wa mubyeyi cyangwa umugore we arayike tuyuze umugore nkunda gukoresha umugore amusosora kubera umugore nyine numva iryo zina ribangutse kandi kuba umuntu yakwita umugore uri umugore isoke ntacyo bitwaye rero kuba wa mugore we cyangwa se wa mukobwa wakorera akantu gatoya umugabo wawe cyangwa umusheri wawe ntabwo byongera ariko byongera urukundo kubera ko yabibonye ahita abona kumutekerezaho nyine umwiyumvira tu ariko iyo mubishyizeho mugatereraho nabyo ntacyo bitwaye apfa kuba ibyo mukunda ariko nyine iyo umukoreye akantu gatoya biba ari sawa nanjye ntabwo mbikunda ariko iyo nabyibutse byo ndabikora kandi murabona ukuntu yishimye biramushimishije nimba atatubeshye ariko nyine ni byiza kuba washimisha umuntu wawe mu bana umunsi ku munsi mwirirwana rero ni byiza kuba wagera uruhande ufataho nyine rw'ibyishimo ukamukorera ibyishimo wakishima kubera wowe rero nibyo nashatse rero imana ishimwe ko bimushimishije nubwo se amajije kubabara ngo twamukoreye puranka ariko nyine n'agapuranka nako kaba gakenewe se sinasetse wasetse ariko ngira ngo byanshimishije rero ni byiza kuba wakora akantu nk'ako wari ugiye kuba ngo nanyifitiye mbona njye ninjiye hano iva ku kazi birambwira ngo ufite gahunda y'ibiganiro kujya gushutinga noneho urambwira ati nawe uragaragara mu kiganiro reba uko witegura nyine kugira ngo ushutinge nari nzi ko ndasigara ndagusiga uri gushutinga no nkajya gukaraba noneho warangiza niba ari aho tugomba kujya cyangwa se tukagenda nanjye maze gukaraba kubera ko uyu munsi nyine nta kazi mfite nkiva gukaraba ndi kwinjira mu cyumba noneho ukuntu hari n'umubandi yabanje yambeshya kubera ko arabizi ko ntanakunda n'umusatsi cyane ahita ambwira ngo umusatsi niyo turifu yakoresheje cyangwa niyo turifu yakoresheje ariko mbwira ngo
mujye gufata igisokozo ngo hariya nurangiza mugire ute ngo wisokoze. Naze ntabwo ari gusokoza. Njye ni kunjira Madrid nubwo ntayo mfite. Ntabwo na nanyuzwe n'ibintu wakoze. Nanjye nyuma ndavuga ati rero nanjye ntabwo nareka kugutungura nubwo ari witeguriye ibintu. Nanjye nshaka kandi nashyiramo untungure nanjye ngutungura. Yarenze ko nzabigukorera ku munsi nyirizina wa Christmas ahubwo kubera ko ku munsi nyirizina wa Christmas. Yes. Ejo bundi. Kubera ko ariwo nshokoje mu byo nari nateganyije yarenze ko nta mpano urampereza uyu munsi. Sanga wankomye nanjye rero ntuhora ubwo nzavugisha ukuri nande watanze byiza uyu si byiza turareba uri bugire action rumva niburira asamarira cyaza abantu b'iki gihe ese yandira ngo musire nanjye nagucunze ku jisho nawe hari aho nyarukiye yendo museke no mpamvu hari uko wankombi gorawo geze watsi I don't know. Nasa kwa kwa nga sana ni kuri na manasa la mwana mara ikani. Nga jawa kuri. Kwa kareka ni juru kwa kuri. Manasa la sana kuri. Kwa kuri michando. Kata binga hai. Gezi we. Okay, gezi, please. Give me, okay, let me. Gezi we. Abi, yama mirija chani, yama sana. Okay, reba. Oh my goodness. Yeah, your surprise. This is my surprise? Yes, that's in my gift. I was a pre now when I get piece of then my queen. Then it's a why umareka no you go pale. That's a prank. Okay, so now I'm gonna get that flash. Then I begin. Okay. Never for the master. Ntabwo abizi ibyo nateguye mubanze mubirebe ukuntu ari keza aka kantu ayo ndabizi naraza kugakunda surprise Olivia TV show that's yours baby we have it thank you yeah thank you so much ntabwo gakoze karakoze oya ntabwo gakoze hanyuma action yawe wasankamye ikimasa ese wow Tuzo wa wakabaka. Ok, kambara wa nana nana zakari yuko mekameza neza. Tukabere kwa chanje. Tukabere kwa nana. Naachira kambe kambari yuko mkawa nyo. Mkawa. Mkawa damu seni misati kumuta viku mdo mkufiro. Tuko jero, nga namba ni kufaro kuna soko. Yes. Kumutkwara wa wa nyirurugu. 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 Kumutkwara wa. Olivia TV show niko karenze. You see? Nayo Olivia ni bisanzwe ko Olivia TV. Aga mo baby. Uga mo? Yes. You see? Tobe no kwa meza show kwa. Aga mo baby. Okay brand. Okay. Olivia TV show nabikoza tabizi kujya nka muherese. Ako ndabona kano nako kariepe. I say wow. Okay, aga one more. Mwana mzango wawa wa yae. Okay, the last one. Panya ufunga mwasa. Oye nyehera nirelo na yina ugoe. Mwonje na ono yifungu urire. Mwonga, yako nuze guhishu. Chula sanga mwache use. Nachere kani. Okay, sawa. Tegere zendeve nangu. Anare praka nyinchi. Nothing. Surprise! Who's this? That's me? Yeah! Yeah! I'm gonna shut the crap, man. Yeah! Baby, this is yours? Everything's Olivia TV show. Olivia TV show, run out, run you, Mira. I'm gonna go to the show, I'm gonna go to the show.
kamitana kamba katu wanatu vereke inirogo yiwe ya Olivia TV show hago ya rabi zikona gakore shijika no gapira oho nika kandika ajeju nasu kakatsiri naraga ishi ni ya disipuza na kuzamu tuanguza sha thank you so much inirogo yiwe ya Olivia TV show kanzanga tsaka kanzanga mbae thank you pe mbae leo kukana kukui wakuzi chani ya wakuzi na yo You cut it. No, no, no. Wow, I love this. That's Olivia TV show. But you got it here, why? That was a handicap. Nakubwiye nyine kari nuza yanjye so rero urakoze cyane n'inkweto wanguriye ahubwo urakoze cyane kuri gift mpaye nukuri ndayishimiye ok nje rero sinzi ukuntu umeze iyo nyishimiye ikintu ndishima ngaseka itariyo mbabajwe n'ikintu ndarira ntabwo ndi muri babandi bashimishwa n'ikintu ngo barire oya njyewe ikintu kinshimishije ndaseka iyo ikintu kimbabaje ndarira rero hari igihe wenda wabona umuntu atarizi ukava ngo kutari kurira ukagira ngo ntabwo yishimye kandi ni ukuri yishimye rero urakoze cyane ni ukuri ngenda gushimiye pe nubwo njye ntabwo nari mbiteganya njye nari nteganya ibyanjye nyine njye nari nzi ko nzabikora nyine byanjye nari nzi ko nzabitegura mu gihe cya ntuza ndavuga rero agira bagiye kumpima yazajya kurira narangije gukora agira bagiye kumpima wow I love this irirogo abantu kujima ino agira mfite mirongo itukuye yes muri rogo yirebye muri nosa rero atukuye yes so thank you so much ndagukunze pe ndagukunze cyane ni keza karambereye rero mwakoze kubana natwe namuteguriye ibintu atazi birimo na puranka ariko ibindi namuteguriye nabyo nzabishyira kuri kamera n'ibizi ni ukubera mvuze ngo reka muhe utu dukweto zino nkweto nazo ntabwo yazikekaga kandi nazo of course nasipendinze amafaranga atari make ndavuga rero kuri Christmas cyangwa kuri Noheli reka muhereze utu dukweto ubu ni kuri Noheli nyirizina cyangwa se kubera ejo tuzaba tudahari no kwambara umuraza wananiwe ntabwo nari kubona umwanya wo gukora ibi kandi nawe wari kuwuhari so ntabwo rero nabikoze mbere ya Noheli kubera ko ntabimenya kubera ko atari ukubimenya no kunungura kubera ko muri iyi minsi ndaba ndi muri wofu nibereye mu rugo ntabwo rero nari kuzabikora ukari iyi puranko yumvareshya rero nashatse kubikora mbere ho gatoya nanjye nzayimwishyura oya ushobora urabizi ko nanga puranko urabizi ko nanga puranko nashatse gushyiramo kuri aka kantu kugira ngo gasimbure mbese ibindi bitaje ako ni biza trust me uzabishima pe ni byiza na Kevin nawe naramukuriye rero cyagiye mpamvu nakubwira ntabwo ushaka kuraza bataza kubizabagura kandi ibyo n'ubundi nawe bitaje rero umunsi bisaza mwese njye nawe so none se nta kindi kintu wavuga gusoza ntacyo narenzaho gikomeye ni ukugushimira kuba uba wicaye mu byo gukora byose ndabizi akazi uba ukora kaba kavunanye kurera umwana gufata ukarera umwana imirimo yo mu rugo ukaba wayikora se cyane n'izindi nshingano ukaba wazikora zo mu rugo deni ugafata n'umwanya wawe ukakomeza kuntekereza buri munsi utekereza no ku muryango ari wawe byaba byanenze kandi yabinshimishije ikintu nakwifuza ni uko n'abandi wenda babishoboye bajya babikorera umuryango wabo kuko bituma hari ikintu kiba kiyongereye ku rukundo bafitanye wenda wowe nakubwira ibintu ntubikore buno gusa gutyo gusa ngo bihagarike
ejo cyane ejo bundi cyane igihe kizaza runaka uzajya ubikora. Thank you kandi. Alright, thank you. Urakoze nawe, namwe mwadubanye natwe, nakoze cyane. Rero ndabashimiye, mwe tubane umunsi ku munsi, mwe murebe ibiganiro byacu mukabishiyaringa. Ni ukuri Imana ibahe umugisha, kandi uko mumfasha nawe Imana ikibafasha, tene muherwe muri byose. Nkakwaka nababwereye mukuntu nyine twebwe kuri Olivia TV show turi abantu beza, tugira umutima mwiza. Narababwiye ngo kuri wowe ubona mugenzi wawe adafite icyo gufungura kuri Noheli cyangwa icyo kurya kuri Noheli, mugabo wowe ufite ujya ufataho dukeya ubahe umuhereze. Nanjye nuko nzabigenza, nimba no kuri Noheli hari umugenzi wanjye utegeze icyo afite cyangwa se umuturanyi, nzagira icyo umufasha. Kubera ko kuri iyi si tubayeho gufashanya, ushobora kumfasha ntifashije, ariko ejo ntifasha hari igihe wenda waba utakiriho, ngafasha umwana wawe cyangwa se nkazafasha umwuzukuru wawe, kubera ko ya neza wambiriye nayizirikanye. Rero ni byiza gufashanya muri ubu buzima, dufashanye kubera you never know ejo hazaba iki, ejo uzaba uri nde. Niyo mpamvu nta muntu uri hejuru kandi nta muntu uri hasi, kubera ko uyu munsi ushobora kuba uri hejuru ejo ukazajya hasi, cyangwa se umunsi ukaba uri hasi ejo ukajya hejuru. Ubuzima bugenda busimburanye. Rero niyo mpamvu zitadukwiye no gusuzugurana ngo uvuge ngo uriya ntacyo amaze ntacyo afite. Yes, uyu munsi ntacyo afite ariko ejo azaba afite. Rero tube abantu bafite ubumuntu, ntitube abantu gusa, twongereho ubumuntu. Rero niyo mpamvu mba nshaka kugira ngo mu magambo tuvuga wenda byibura kurimo rimwe cyangwa abiri yakugira akamaro muri ubu buzima. So rero ayanjye yarayi, sinzi niba hari icyo bavuga twasoza. Ntacyo narenzaho, kwifuriza abantu Noheli nziza, abayifuriza cyangwa abayemera, kandi n'abatayemera twese ndizera ko duhurije kugira umwaka mushya. Muzagira umwaka mushya muhire wa 2024, muzawurya n'ukazabarya yangwa muzambese, kandi mwibuka ko mugomba kuwusengamo cyane kugira Imana ni ibyo muzayisaba byose kugira izayibahereza. Murakoze cyane. Alright, murakoze namwe mwabanye natwe. Mwebwe ni ukuri mwakurikiye ikiganiro kuva kigitangira kugeza gisoje, kandi mujye mugisoza. Hari igihe ureba ukagezamo hagati ukabiramika, ubuye pe mujye mugisoza, mugisoze. Murakoze kubana natwe, naho utaha. Bye bye. Thank you.